hari igihe mba ndaho nkahishurirwa cyangwa nkagira inspiration ni ku mwuka wera bikaza gutya nkabyandika narangiza nkabisengera nkabihishurirwaho umwuka w'Imana akagenda abinyoboraho. Nawe iki kibazo wagisubiza bitewe no kuyoborwa n'ubwenge Imana yaguhaye. Yego. Ariko reka ngiye ku ruhande rwanjye nyowe n'umwuka w'Imana mbabwire ukuntu nabihishuriwe. Reka ntangire rero mbasuhuza mu izina rya Yesu abadukurikiranye ku isi yose. Abakunzi bacu, abakunzi ba Isana Mitima, nukuri ndabakunda, mbasabira umugisha ku manywa na nijoro, muri abantu banjye, muri inkora mutima zanjye. Abadukurikirana, of course, abakoze subscribe, abakurikirana izi nyigisho, abazisharinga, nukuri mbikuye ku mutima ndabashimiye kandi ndagira mbabwira ngo mfatanyije akazi nanjye. Uyu murimo w'Imana wo gusana ingo, kubaka ingo, ntabwo ari umurimo woroshye, ntabwo ari umurimo wa makwini wenyine, ni umurimo w'abantu benshi benshi benshi, kuko Bibiliya iravuga ngo ibisarurwa ni byinshi ngo ariko abasaruzi ni bake. Ibisarurwa ni imiryango tugomba gusarura, tugomba kurwanirira, tugomba gusengera, tugomba gutangamo n'inama uko tubonye uburyo. Niyo mpamvu nafunguye iyi TV kugira ngo niba ufite inama yaba muri comment yaba kumpamagara nyamuneka. Bibiliya iravuga ngo uhagaze irinda atagwa. Niba ukimeze neza mu muryango hahaguruka dufasha abandi, hahaguruka dutabara imiryango. Imana rero ibaho umugisha, nabashimiraga. Mwakoze, mwarakoze kunkunda no kunkurikirana no kunshyigikira no kumba hafi. Uko munshyigikira uko ariko kose. Mperutse gushimira abamfashije kuguriza kamera. Ni umugisha ukomeye, uyu ntabwo ari umugisha wanjye genyine, hari uwigeze kumpamagara arambwira ati ariko amakamba ntuzayambara wenyine. Nibyo, ni ukuri. Reka rero dusenge kugira ngo dukomeze ntabatindiye. Ndagushimiye Mwami Imana, ngushimiye ineza yawe n'ubuntu bwawe, ngushimiye ko waturinze nyakubahwa, ukaturinda ibibi byose, ukaturwanira intambara, ukadutsindira, ukatuneshereza. Ndakwinginze rero ngo ukomeze kubana natwe. Mami, mbe akanwa wivugire, mbe ifarashi ugenderaho kugira ngo uvugane n'ubwoko bwawe n'abantu bawe ku isi yose, abadukurikirana bose. Ndagushimiye rero icyubahiro n'icyubahiro cyawe mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen. Uyu munsi rero nk'uko mubizi mbafitiye topiki nanone ivuga ku muryango, igira itya iti: ese iyo abantu batandukanye bose baba barabigizemo uruhare? Icyo ni ikibazo. Ni ikibazo nibaza, ni ikibazo ubazwa, ni ikibazo umwuka wera w'Imana abaza. Hari igihe mba ndaho nkahishurirwa cyangwa nkagira inspiration ni ku mwuka wera, bikaza gutya nkabyandika, narangiza nkabisengera nkabihishurirwaho umwuka w'Imana akagenda abinyoboraho. Nawe iki kibazo wagisubiza bitewe no kuyoborwa n'ubwenge Imana yaguhaye. Yego. Ariko reka ngiye ku ruhande rwanjye nyowe n'umwuka w'Imana mbabwire ukuntu nabihishuriwe. Reka nongeye nkisubiremo: ese iyo abantu batandukanye bose baba babigizemo uruhare? Mbifashijwemo n'ubwenge Imana yampaye, aribwo ubwenge umwuka wera akoresha muri jye. Nabonye ko bose bishoboka kuba babigizemo uruhare mu buryo bumwe cyangwa ubundi, mu buryo umuntu azi cyangwa atazi. Ariko ikibazo si ibibazo mwagiranye.
ikibazo si ibibazo byabaye ikibazo suwo byaturutseho ahubwo ikibazo ibibazo byabaye abantu babikemura gute iyo mwagiranye ikibazo iyo mwagize ibyo mutumvikanaho iyo mwagize ibyo muganira ntimuhuze ntago ari cyo kibazo ikibazo ni ukuntu mubyitwaramo niba umwe yabwiye undi nabi niba mwagize ikintu mugonganiraho ntabwo ari cyo kibazo ahubwo ikibazo ni ukuntu mubyitwaramo ikibazo ni ukuntu muhandling ibyo bibazo ni ukuntu mubisohokamo reka dusome ijambo ry'Imana kugira ngo ridufashe cyangwa rimfashe gusobanura bino bintu hanyuma namwe bibafashe gusobanukirwa haravuga ngo ijambo ry'Imana riravuga ngo yanditse mu Efeso cyangwa Ephesians icyongereza haravuga ngo gusharira kose n'uburakari n'umujinya n'intonganya no gutukana hamwe n'igomwa ryose bibavemo mugirirane neza mugirirane imbabazi mubabarirane ibyaha nk'uko Imana yabababariye muri Kristo murabyumva bankurikirana ko n'ijambo ry'Imana ribizi ko n'Imana ibizi ko ibi byose biba mu bantu biba muri mwe na Adamu gusharira kose n'uburakari n'umujinya n'intonganya no gutukana hamwe n'igomwa ryose bibavemo mugirirane neza mugirirane imbabazi mubabarirane ibyaha nk'uko Imana yabibabariye muri Kristo amen ibi bintu byose Imana irabizi izi kamere yacu izi ko duteye iratuzi neza iradusobanukiwe yababwira ngo wahisha abantu ariko Imana ntago wayihisha nta hantu wabona uyihisha kuba byose irabizi iratuzi niyo yaturemye iratureba no mu mutima indani nicyo watekereje gusa utaranagitekereza Imana iba yakimenye ibibazo bibaho ibibazo byaturuka ku mugore ibibazo byaturuka ku mugabo kuko nta muntu marayika uhari ariko se ibibazo bibaye bikemurwa gute abantu babyitwaramo gute babisohokamo gute niho hari ikibazo honyine naho ahari abantu babiri bahuriye mu rugo n'abakuranye n'abahuje amaraso n'umubyeyi n'umwana ntago bajya babura ikintu bapfa umubyeyi ndavuga umubyeyi wabyaye umwana we ntibajya babura ikintu bapfa kandi ari umwana yabyaye ari umwana yatwise ari umwana yonkeje ari umwana yareze ntibajya babura ikintu bapfa ariko iyo abantu bapfuye ibintu babihandoringa bate babikemura bate aho niho honye hari ikibazo rero njyewe ukuntu umwuka w'Imana yagiye ampishura hano habayeho intonganya habayeho igomwa habayeho uburakari habayeho gutukana habayeho umujinya nk'uko bibiliya byose birondoye nk'uko ijambo ry'Imana ribivuze mukemura ikibazo kitaraba ingutu mukemura ikibazo kitaribika mukemura ikibazo kitarabikwa mu mutima ibyo abanyarwanda bita inzika inzika burya zitera ibikomere ibikomere bikabyara urwango urwango rukavamo amakimbirana amakimbirana akavamo gutandukana ariko niba ikibazo kibaye murebe ukuntu mugikemura mu buryo bw'ibiganiro mu buryo bwa communication wikwibikamo ikintu nshuti yanjye wikwivuna niba umuntu yaguhemukiye reba umwanya mwiza ufate umusabe mwicare mukiganireho kandi nawe basaba kukiganiraho niba umwe yaciye bugufi akavuga ati ikibazo cyabaye ariko reka mpamagare mugenzi wanjye tugikemure nawe niba baguhamagaye kugira ngo ikibazo gikemuke reka kugangarara reka gukora ibintu byitwa kwinangira reka kwanga guca bugufi emera mwicare mukemure ikibazo hari abantu benshi cyane cyane abadamu bagenda bampamagara bambwira ibibazo bahurira nabyo mu ngo akambwira ati twagiranye ikibazo n'umugabo
hanyuma mubwiye ngo twicare dufate umwanya tugikemure tuganire turebe aho twakoshera yajanyije tubabarirane. Bibiliya itubwiye ko tugomba kubabarirana nk'uko Imana yatubabariye muri Kristo kandi tukagirirana neza. Noneho yambwira akamubwira ngo nta mwanya mfite, cyangwa akamubwira ngo nkuraho y'abagore, cyangwa akamubwira ngo sinshaka gusubira mu byashize. Ariko nshuti yanjye, nubwo wanga kubisubiramo se, bizabura kukugonga, uzabura se guhura n'ibyo bikomere. None se nutahira mu rugo rw'umuntu wababaje cyangwa mwagonganye ukarutahiramo atishimye, wowe uzishima? Ukarutahiramo adafite umunezero, wowe uzabona se? Kwica umuntu abiba ari cyo asarura. Hari igihe umwe aca bugufi undi akanga guca bugufi, hari igihe umwe avuga sorry agasaba imbabazi undi akanga akagangarara. Simvuga ngo ni abagabo bonyine banga guca bugufi, hari n'abagore nyine banga kwicara ngo baganire basabane imbabazi, ariko uruhare runini ni urw'abagabo. Kubera nyine abagabo ni abanyacyubahiro, ni head of the families, ni imitwe y'urugo. Imana yabahaye icyubahiro, Imana yabageranyije na Kristo. Ariko ndagira ngo mbabwire, icyo cyubahiro Imana yabahaye ni icyo gukoresha neza mu rukundo, mu bugwaneza. Icyo cyubahiro Imana yabahaye ikabagereranya nkayo ni icyo kugira ngo noneho kirusheho kubacisha bugufi. Yego, ntabwo ari cyo gukomeza kwihagararaho no kwiburanaho no kwisobanura byinshi, ahubwo umunyacyubahiro wa mbere nuca bugufi, umunyacyubahiro wa mbere n'uwisubiraho, umunyacyubahiro wa mbere kuri iyi si n'uwemera kugirwa inama. Kandi wagira umuntu inama atabizishaka kuzigirwa, ntabwo wagira umuntu inama udashaka kugirwa inama. Abahanga bakomeye nari babibabwiye ni abemera kugirwa inama, abahanga bakomeye ni abemera kwisubiraho. Abahanga bakomeye kuri iyi si ni abemera kwemera kuba insuzugurwa, ariko kugira ngo bakemure amakimbirane n'ibibazo by'umuryango wabo, kugira ngo mu by'ukuri mudasenya wa muryango. Kandi ndajya mbabwira, umwe mu bashakanye uharanira buri munsi, yaba umugore cyangwa umugabo, gushakisha icyazana amahoro mu muryango, uwo muntu Imana iramwishimira, uwo muntu Imana imuha umugisha, uwo muntu Imana iramunezererwa, uwo muntu Imana imurebana amaso y'imbabazi. Kubera iki? Imana ikunda umuryango, narabibabwiye, kurusha ibindi byose, ko umuryango ni ishingiro rya buri kintu, ni ishingiro rya buri kintu, ni inkomoko ya buri kintu. Umuryango udahari ntacyabaho. Niyo mpamvu Imana yaremye umugabo muri Edeni iravuga ngo si byiza ko umuntu aba wenyine, imuremere umufasha umukwiriye, kugira ngo habe ubwuzuzanye bw'umuryango. Nta kintu Imana yari gukora hatari umuryango. Yari yaremye ibintu byose ngo ari byiza, irayibona ni byiza, ariko ibona harabura umuryango w'umugore n'umugabo. Imana ikunda umuryango. Umuryango ni ukomoka w'urubyaro, urubyaro rwubaha Imana. Narabwo umuryango utameze neza n'isi ntago bimeze neza. Yego, kuko murabona ukuntu percentage ya divorce iri hejuru, uhereye na hano iwacu mu gihugu cyacu, uhereye ku isi yose. Abanyarwanda bose tuvugana ba diaspora bari hanze mu bihugu bitandukanye, mwicare musotinga ibibazo, wibika ikibazo, wikwibikamo ikibazo, wikwibikira ikimungu mu mutima. Niba umuntu yaguhemukiye, iba yagukoshereje, fata umwanya mwiza, nta burakari, nta mujinya, nta nduru, nta mahane. Umusabe audience, mwicare mukemure ibibazo. Umujinya ntabwo ukemura ibibazo. Amahane, igomwa, amakimbirane ntibikemura ibibazo. Kuvugira ikibazo mu nduru urakaye, wa mugore we, mubyeyi, mudamu mwiza, urakaye, ihangane, nubwo wenda byari bikomeye, nubwo byagukomereye. We kuvugira ibintu mu mujinya, we kuvugira ibintu mu burakari, we kuhagurutsa kamere, oya. Shaka umwanya mwiza, mu bugwaneza, ubyishakemo, ubisengere,
Imana igitanga imbaraga igitanga amahoro y'umutima hanyuma ushobore kubwira umugabo wawe mwicara ahantu mu gihe gikwiriye mu mwanya uriwo kumenya n'umwanya uriwo kumenya n'igihe kiri cyo kumenya naho ubwirira umuntu mureke gusubiranya mu burakari mureke guterana amagambo mu mujinya aho ngaho niho amakimbirana avukira niho n'indwano no gukubitana ingumi biva Niba ubona mugenzi wawe ya reactinze yarakaye tuza ishakishemo imbaraga nutanga mugenzi wawe kuzibona uce bugufi mwe gusubiranya abantu iyo barakaye nta kintu burakari bugeraho nta kintu bukemura usibye kubyara amakimbirane hanyuma wishakemo umutuzo wishakemo gusenga wishakemo imbaraga uvuga uti ibi bintu ndabona ntawo biri bugere nidusubiranya turagezaye turagarukiraye nizampaka zango turwana hanyuma mukemura ibibazo kandi mukemura ikibazo kukinda pana kubirindiranya nibiba bibiri bitatu noneho niho bigongana niho mubura nuko mubikemura niho mubura naho mubihera kandi nimbaraga zibazacitse kuko n'urukundo ruba rwagiye n'umunezero ntawo ubugihari mutangira guhangana niyo makimbirane rero ariko bahanga abantu bubatsi ngo kuri isi bakaba bamerewe neza suko aribo bantu ba bintungane cyane niko navuga suko aribo bantu bazi ubwenge cyane kurusha abandi oya suko ari abahanga cyane kurusha abandi ahubwo nuko bagira ubwenge bwo kumenya ibihe umwe akamenya ati kanaka niba yarakaye ndamuzi ntibiri bugarukire hafi nge kamwihorere ntanga amahoro mu burakari gusubiranya mu burakari ntacyo turi bugereho hanyuma nze gufata igihe mwicaze tubiganireho mu mahoro mwituze kuvuga sorry ntacyo bigutwara wa mugabo we kuvuga sorry kuvuga mbabara ntacyo bigutwara wa mudamu kandi mwige kubabarirana imbabazi Imana yabanje kutubabarira twari babi Bibiliya iravuga ngo umuntu utababarira na data wo mu ijuru ntazamugira imbabazi umuntu utagira imbabazi nayo ngo ntago azazihabwa umuntu niba gusabye imbabazi reka kwihagararaho ukabona umuntu yarakaye wamubaza uti niki cyabaye se ibyo nibyo abagore benshi bakunda kumbwira ukabona umugabo yarakaye ntuzi cyamurakaje wambwira uti se ko ndeba mbwa wanjye utishimye bimeze bite nta kibazo ibyo nta kintu bizakemura nta kibazo kandi gihari nta kibazo kandi ubabaye nta kibazo kandi utishimye mugenzi we nibagize imbaraga zo kukubaza wamubwije ukuri mukicara mugakemura cya kibazo uwakosheje agasaba imbabazi usabwa imbabazi nawe akazihabwa ibyo bikarangira ntibibinziga hari umugore umwe nsoza ngo umugabo yajyaga amukosereza aguraga karine kuri butike akajya yandika buri kosa mukore akandika buri rinda mukore akandika buri rinda mukore akandika ikarine iruzura ubwo murumva aho yajyaga kwicara gushakira ikaramu gushaka iyo karine kubyandika umutima wabaga washize noneho umunsi umwe rero ngo bahamagara pasiteri batangiye kuvuga ibibazo umugabo atangiye guhakana umugore ajya kuzana ikayi ati pasi atereka ngo usomere ati uyu munsi itariki yakoze ibi urumva nk'ibyo bintu noneho mubaye nk'aho ari mu rukiko mumeze nk'abanditse imyanzuro y'urukiko mutangiye gushinjanya ni ukuri bwo imitima iba yamaze gushira satani aba yamaze kwinjira ibyo bintu byo gushinjanya gutyo n'inzika zimeze gutyo n'inyuro zimeze gutyo nta kintu bikemura ahubwo birushaho kuzana amakimbirane rero zari impuguro yari imiburo y'Imana yari revelation ivuye ku mwuka wera abantu bose burya bakose burya nta utakose ntiwigire mwere waba umugore cyangwa umugabo ariko se niba umuntu yagukosheje wamweretse ikosa rye mukariganiraho mugakemura ibibazo hari marayika uhari ntawe ubaho
ariko ni mubibika biravamo ibintu bibi bikomeye biravamo inzangano biravamo makimbirane biravamo guhangana no kwicana na divorce gica umuryango ye mbivuga nyine ubuharaba nk'ibimvuga hari ikigero bagezeho banyumva akaba ari cyo kiciro bagezemo nabwiye ngo nta mazi yarenze inkombe nta ibintu bitagarurirwa kandi kumvira biruta ibitamo Bibiliya iravuga ngo imbabazi ziruta urubanza nyamuneka mubabarirane nyamuneka muce bugufi nyamuneka mugarukiraho Imana rero ibagirire neza Imana ibahe umugisha Imana ibishimire Imana ihe umugisha abantu bemera kumva imiburo bakisubira bakagarukira batarahura n'ingaruka nyinshi mpora nigisha reka nsoze nsenga nshima Imana ku bwanyu kandi mbasengera umugisha abankurikirana data mwiza Imana nkuru nyiju n'isi ngushimiye neza yawe amanywa y'uno munsi mami ndimo gutambutsa inyigisho cyangwa ihishurirwa wampaye ku bantu bawe ngushime rero umwuka wera wagenza agenze wabanye nanje mami nasamuye akantu urivugira ugire neza abatwumva umugisha abadukurikirana umugisha abakora share abakora subscribe abasharinga zino nyigisho dufatanyije umurimo mwami kugira ngo zigere kuri benshi kugira ngo imiryango yubakwe yasenyutse sanwe data ndetse nabitegura ku gushinga imiryango bubakire ku rufatiro ruzima ari ryo jambo ryawe ry'ukuri ari ryo Kristo umwana wawe ukunda urakoze nshuti yabera icyubahiro n'ikigarukire cyose mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu amen amen Amen.